Kigali Kicukiro Gahanga ahantu heza tubazaniye munsi y'isoko kabisa kuva i Gahanga ku isoko hagira ni iminota 15 n'amaguru ahantu hanini cyane hose muri mo mureba harimo amazu hashaka miliyoni 35 ziri negociable n'amazu agera kuri ane yo kuvugurura hafite mu buso 1640. Amazu yose mubona arimo gira kuri uriya muyenzi tukamanuka nose tureba harimo n'uru rutoki n'aya mazu amazu yose turimo tureba arimo aya yose ubunegisi bwose burimo n'aha hose harimo kumanuka hano hose amazu yose muri kugenda murimo mureba arimo hano hose harimo aya ni amazu yandi nayo yo kuvugurura imbuga ni iyi kugera ruguru iriya kumanuka ukagera epfo ubona ko ari sawa iratambika igaca ruguru ino kadasiteri ikagera hirya y'iriya kadasiteri ya mazu yose n'aya kugera ruguru iriya kuri ya miyenzi ahantu hanini cyane ni isambu winjiye mu muhanda waho harimo abona ko ari ahantu heza cyane haryoshye.